papa mbere yo kugwara cyambere akundaga Imana, kabiri agakunda abantu, gatatu agakunda korari. Papa akundaga korari cyane mu buryo twese twari tubizi, yagezeho asigara muri korari ari umugabo wenyine, nyine yagenda tukumva isoni. Ageze aho ngaho amaze kugwara nyine turabyifuza. Ikindi papa navuga yararakaraga, nk'iyo yarakara nyine nk'uko ababyeyi bose barakara, akaja kugutuka akakubwira ngo tu urakajya injanga zo mu ijuru. Icyo nicyo gitutsi n'ukuri kose twari tuzi kuri papa, nuko yageze dutuka ngo turakajya injanga zo mu ijuru, kandi koko twaraziriye mu buryo bugaragara. Turacyazijya n'uyu munsi ndetse tuzakomeza kuzijya kuko nizo zonyine twasanze umuntu yajya nta rware bwakiyo mu mwuka ndetse n'umubiri. Ikindi papa nyuma yo kurwara reka muvuge, papa yararwaye ariko nubwo yarwara n'ubundi yakomeje gukunda ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu nahagurukanye Bibiliya kugira ngo musomere ijambo akunda kumbwira ngo musomere. Papa kubera ko mu buzima busanzwe nkunda ijambo ry'Imana cyane, arisoma. Noneho nk'iyo nasomaga ijambo ry'Imana yarambwiraga ngo nimusomere Abafilipi 4:4. Ndarisoma kugira ngo dusome ku munsi wawe wa nyuma. Abafilipi 4:4 haravuga ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yemwe nongeye kubivuga nti mwishime. Nta kindi papa yadusigiye usibye kwishima mu bibaho byose, mu burwayi, mu bukene kuko nabwo twabayemo, ndetse no mu bukire ntabwo turabamo, ariko wenda hari Imana izabutugezamo. Nta kindi kintu yadusigiye usibye kwishima. Mu bibaho byose ni ukwishima, nicyo cyonyine yatubwiraga. Tubana ariko ndahera nyine kuri iyo ngiyo ushobora gutuma ntarira cyangwa ngira ikindi kibazo. Papa yagiraga kwihangana ku buryo nyine atigeze atugora, tumurwaza ajya kwinjira muri ambulance yarihagurukije wenyine. Soko yarabishoye cyangwa afite imbaraga nyinshi kuko yarahumekeraga mu mwuka bamwongereye, kandi bari bamaze kugeza kuri 7. Cyari gisobanuro cyuko umwuka uri kwinjira winjiye nyine ukoresheje ibyo bintu biri artificiel ari uri kumufasha guhumeka. Yarananiwe cyane ariko arahaguruka arihangana, ashaka kwihagurutsa wenyine acikanuko. Yageraga kwihangana guteye ubwoba ku buryo mu burwayi bwe twabanye imyaka igera 10 yarwaye, ntabwo nigeze mbona atugaragariza yuko ababaye. Kandi icyo ni ikintu twese rwose nk'abana be tugira. Icyo nicyo gituma rero nkomera. Ndongera kandi mvuge karakteri yiwe yo kubabarira. Yageraga kubabarira. Ndibuka umunsi umwe nkiri umwana muto cyane, twagiraga nyine amakosa nk'ay'abana, hanyuma tuza turi mu nkambi, twakoze amakosa nk'abana bose, turagenda duca ibigori by'abaturage bari barahinze. Hanyuma noneho midimare aratuzamukana, byari ibintu nyine bisa nabi cyane, bakora inama ataba abana n'ibirara n'ibintu bibi cyane. Hanyuma nyine natekereza ndataha hehe, banza gutinya njya gutaha mu yindi nzu. Twagera
ntago papa yagaragaza umubabaro cyangwa ngo arire. Ndamuzi cyane, ntekereza ko muzi kuruta abantu benshi bari hano ko ndi umwana we, yego yenda abo twagereka mu kumumenya na bavandimwe banjye cyangwa se abavandimwe be. Ndavuga rero karakteri ze eshatu namubonanye tubana, ariko ndahera nyine kuri iyo ngiyo ishobora gutuma ntarira cyangwa ngira ikindi kibazo. Papa yageraga kwihangana ku buryo nyine atigeze atugora, tumurwaza ajya kwinjira muri ambulance yarihagurukije wenyine. Soko yarabishoye cyangwa afite imbaraga nyinshi, kuko yarahumekeraga mu mwuka bamwongereye, kandi bari bamaze kugeza kuri 7. Cyari gisobanuro cyuko umwuka uri kwinjira winjiye nyine ukoresheje ibyo bintu biri artificiel ari uri kumufasha guhumeka. Yarananiwe cyane, ariko arahaguruka arihangana, ashaka kwihagurutsa wenyine acikanuko. Yageraga kwihangana guteye ubwoba.
ku buryo mu burwayi bwe twabanye imyaka igera 10 yarwaye, ntabwo nigeze mbona atugaragariza yuko ababaye. Kandi icyo ni ikintu twese rwose nk'abana be tugira. Icyo nicyo gituma rero nkomera. Ndongera kandi mvuge karakteri yiwe yo kubabarira. Yagiraga kubabarira. Ndibuka umunsi umwe nkiri umwana muto cyane, twagiraga nyine amakosa nk'ay'abana. Hanyuma tuza turi mu nkambi, twakoze amakosa nk'abana bose, turagenda duca ibigori by'abaturage bari barahinze. Hanyuma noneho Midimare aratuzamukana, byari ibintu nyine bisa nabi cyane, bakora inama taba abana n'ibirara n'ibintu bibi cyane. Hanyuma nyine natekereza ndataha hehe, banza gutinya njya gutaha mu yindi nzu. Twagiraga amakaritiye ngo ni ABC, njya muri C, njya muri B, nsiga iwacu C. Ariko aza kunshaka, nari nishe ku nzu y'umuntu ngo ni Kajorite, yari umunyamasore waho hirya. Araza arantura wenyine arangarura, arambwira ati ansomera ijambo riri mu Befeso 5:5. Ino kama nawe wararizi n'abandi twabanye muri Sunday School, papa niwe watwishaga. Aravuga ngo nuko mwigana Imana nk'abana bakundwa kandi mugendere mu rukundo ngo Kristo yadukunze. Ambabarira atyo. Ndavuga icya gatatu ku yindi karakteri ye, ubugwaneza. Ngire ngo hano ashaka kuba hari mu Matieri. Ubundi nje ku ishuri, hano hari abanyeshuri twiganye baje, banyitaga amazina menshi cyane, ariko hari iryo bajyaga banyitirira ryitwaga Mukunda abantu. Nahandi nanarikuye. Abantu twaturanye bazi ko papa wajyaga akunda kuri mwita. Bamwitaga Mutu wa Mungu, Mukunda abantu, kubera iyo karakteri yagiraga yo kutagira umuntu asubiza inyuma, kutagira umuntu agira ate. Ibyo rero cyari ikintu cyagiye cinjira muri njyewe, gituma naje ngira karakteri n'ivyo mbitekerereze yo gutekereza ko abantu bose ari abantu. Kandi niba ushobora kureba umuntu ukamenya yuko ari umuntu gusa, bimukwiriye icubahiro no gukundwa no kwitabwaho. Kuri ibyo byose rero, papa ni umuntu munini cyane kuri jye. Yenda ashaka kuba umurwayi ku bantu benshi bari hanze y'umuryango, ariko kuri nje yagumye ari papa. Tubana gutyo rero. Ndashima Imana yamuntije mu gihe nk'icyo ngicyo kigiye gito cyane, n'ubundi twese tuzamara igihe gito nkuko nyine bakomeje babivuga muri Bibiliya. Ndashima Imana yamuntije tukabana icyo gihe gito, akantoza. Nanjye wenda nzapfa igenda cyane nikigera, nanjye ntoza abandi kugira ngo isi ikomeze kugira abantu basi beza, ikomeze kuba nziza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ndasoza rero nshimira abantu. Njye sinshimira abantu benshi, muranyihanganira. Ndashimira abantu babiri kubera impamvu imwe. Buriya kubana n'abantu b'abanyabwenge biruhura umutwe w'abantu babana nabo. Ndashimira Pastor Papa Sengorore. Ndamushimira impamvu imwe, yabanye na papa mu buryo bw'ibitekerezo. Papa yari arwaye, abantu benshi yenda ntabwo bashaka kumushikira cyane, ariko Pasiteri yabanye nawe mu buryo bwo kumufasha mu buryo bw'imitekerereze. Iyo baganiraga papa araruhukaga. Iyo azaga kumusura, wabonaga ko ari we muntu yagiraga reaction zitandukanye n'iz'abandi bantu bose. Pastor, urabizi ko tugukunda cyane, ntabwo ari ikintu twahisha. Yabanye na papa cyane muri ubwo buryo bwo kuba inshuti ye magara mu gihe cyari kigoye cyane. Hanyuma ndongera kandi nshimire umuntu bita Mamfurakazi, ntabwo aba hano, ariko ndamushimira ku mpamvu imwe. Turwaje umwana muto wacu muto cyane watabarutse 16 z'ukwa gatandatu. Twagize ikibazo nyine yatabarutse, data nawe arwaye. Data yararwaye mu bitaro. Hanyuma yararwaye, mama nawe yapfushije, byari ibintu bigoye cyane. Mamfurakazi yatugemuriye iminsi 3 ikurikiranya, ava mu nkambi aja Ngarama n'amaguru. N'urugendo runini cyane abantu batahazi. Hari igihe kigoye cyane, aratugemurira iminsi 3 ntawe umunyuze hagati, nta muntu umunyuze hagati. Cyo kintu kinsigara mu mutwe. Byari 2016, ariko mbyutse nk'ibyabaye ejo. Ndagushimira Mamfurakazi bwo kubana natwe muri kiriya gihe gikomeye. Nshimira n'abandi bose mwaje hano, n'abandi bose badutabaye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Imana ibahe amahoro n'umugisha. Amen. Nambere tubanje gushima Imana ko tugeze kuri uyu munsi mukuru wa papa. Imana ishimwe. Kandi ndashimira Imana, ndetse nshimira n'abantu bose babashe kutuba hafi kuva papa arwaye kugeza uyu munsi. Hari abahabaye nyine muri physical appearance mu buryo bugaragara, hari n'abandi bakoze mu buryo bwa finance. Abo bose Imana ibahereza umugisha. Gatatu, ndavuga amagambo ane, ntabwo ntinda njyewe. Gatatu, ndavuga papa wa mbere yo kurwara, mvuga papa wa nyuma yo kurwara. Amen. Anyihanganira. Papa wa mbere yo kurwara, cyambere yakundaga Imana, kabiri agakunda abantu, gatatu agakunda korari. Papa yakundaga korari cyane, mu buryo twese twari tubizi. Yagezeho asigara muri korari ari umugabo wenyine, nyine yagenda tukumva isoni. Yageze aho ngaho amaze kurwara, nyine turabyifuza.
ikindi papa navuga yararakaraga, kiyo yarakara nyine nk'uko ababyeyi bose barakara, akaja kugutuka akakubwira ngo tu urakajya injanga zo mu ijoro. Icyo nicyo gitutsi ni ukuri kose twari tuzi kuri papa, nuko yageze adutuka ngo turakajya injanga zo mu ijoro, kandi koko twaraziriye mu buryo bugaragara. Turacyazijya n'uyu munsi ndetse tuzakomeza kuzijya kuko nizo zonyine twasanze umuntu yajya ntarware bwakiyo mu mwuka ndetse n'umubiri. Ikindi papa nyuma yo kurwara reka muvuge, papa yararwaye ariko nubwo yarwara n'ubundi yakomeje gukunda ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu nahagurukanye Bibiliya kugira ngo musomere ijambo akunda kumbwira ngo musomere. Papa kubera ko mu buzima busanzwe nkunda ijambo ry'Imana cyane nkarisoma. Noneho nk'iyo nasomaga ijambo ry'Imana yarambwiraga ngo nimusomere Abafilipi 4:4, ndarisoma kugira ngo dusome ku munsi wawe wa nyuma. Abafilipi 4:4 haravuga ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yemwe nongeye kubivuga nti mwishime. Nta kindi papa yadusigaye usibye kwishima mu bibaho byose, mu burwayi, mu bukene kuko nabwo twabayemo, ndetse no mu bukire ntabwo turabamo, ariko wenda hari Imana izabutugezamo. Nta kindi kintu yadusigiye usibye kwishima. Mu bibaho byose ni ukwishima, nicyo cyonyine yatubwiraga, akatubwira mujye mwishima. Ni ukuri tuzahora twishimye, nta kintu na kimwe kizigera kiduhangayika. Ijya nyuma ndavuga kuri mama. Sinareka kuvuga mama. Mama ni intwarikazi. Ni urugero rwiza ruri muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12. Haravuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Ndasoma ayayo nivuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Mama arihanganye. Papa yarwaye ngira ngo uyu mwana none 2005 yarakirira uyu nguyu yavutse, nicyo gihe papa yarwaye, ariko yararwaraga akongera akaba muzima agasubira mu buzima busanzwe. Ariko nyuma yo kuva 2014 nibwo noneho yatangiye kurwara abo mu nzu. Murumva kuva 2014 kugera 2026 ni mukore totale, niyo myaka murayizi. Okay, iyo myaka yose mama yavaganya agahanga kampavuge, yikoreye umufuka w'amashu, akaja mu gishanga akaja gufura, akava gufura akaza yasanga nije mukobwa mukuru, yasanga ntashoje guhoma akamfasha guhoma, akaja mu gikoni akongera akazamuka iri haruguru akaja gucuruza. Ubwo nibwo buzima mama yabayemo, arabukora iyo myaka yose kugeza ubwo natwe wenda dutangiye gukura. Muri iyo yose nta munsi n'uyu n'umwe nigeze mbona mama yinobera papa. Mama bwari ubuzima nyine bwo mu nkambi buri aho ngaho, tukagira utwenda dukeya agafata utwo twenda tubiri akadufura, tumenye ko tugira imyenda nta myenda tugira, kubera ko umwenda wasazanyaga isura bawuvanye mu isoko kubera isuku yiwe n'uburyo yakoraga. Uwo niwe mama. Ni ukuri sinavuga mama. Mama ni urugero rwiza mwa bantu. Nanjye mba nifuza kuba mama kubera ukuntu mama ari urugero rwiza. Ndasoza, reka nsoze nshimira abavandimwe banjye barahagaze mu buryo bugaragara. Twakoze uko twese uko dushobora ku buryo papa ntabwo yigeze asa n'abandi bafite uburwayi nk'ubwo yari afite. Yahoranaga isuku, imyenda yiwe ku buryo niyo wahuraga nawe ari kugenda mu muhanda atakuvugishije ntabwo wamenyaga ko arwaye kubera ukuntu yabaga asa neza. Ibyo byose nta wundi tubikesha, ni mama n'aba bavandimwe banjye babaye hafi mama. Hanyuma nyuma ni ukuri ndashima Imana pe. Imana mwese murakajya injanga zo mu ijuru kuko nizo zonyine nasanze umuntu yajya akabona ibyo muri iyi si
akabona nyine akagira umubiri mwiza no mu mutima roho yiwe ikaba nziza. Nyuma ndasoje ndashimira abantu bose mwatubaye hafi kuva papa agwara kugeza na n'uyu munsi. Twagiye tubona imbaraga z'abantu kandi zirahari mwa bantu murakabana neza n'abandi. Nshimira abaturanyi banjye kuva muri abaturanyi banjye bo muri semu ya 8 mwarahagaze iwacu. Abahamugera ndashimira pasiteri yatubereye papa n'ukuri. Yarazaga nta munsi n'uyu n'umwe bwakwira atageze hano. Niyo atageraga hano papa yahagararaga mu kadirishya hariya agahamagara akavuga muri pasiteri, agahita amenya ko amukumbuye. Pasiteri akaza akamureba. Nashimira buri umwe wese, ni ukuri mwarakoze kudutabara. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Murakoze.